Tetara niko, Teta, kuri n'agatoro biti? Reka undorera. Byakugendekeye bite se? Wahorana ikishaka ve, uragira ngo gucishiriza amashuri nta n'umwuga ufite muri iki gihe biroroshye? Utambwira ko ubuzima ubayemo ari ubusa? Cyane rwose. Ubu se ni ukuvuga ko utamenye ko RWD TVET Center yatanze amahirwe yo kwiga imyuga kandi ku bantu bose? Reka da, nibyo se? Cyane rwose. Bagufitiye kwiga ubudozi. No gusuka na make-up birimo? Cyane rwose. Akarusho noneho bakuzanye no kwiga gukanika amagare ya siporo. Ewe, reka nyaruke njye kwiyandikisha, mbwire na Fifi na Kevin, nabo barabikeneye. Ni munyaruke rwose, niyo yitera kuko birabarirwa ku ntoki rwose. Awe, ni ukuri murakoze pe. Nawe rero aya mahirwe ntagucike. RWD TVET Center iraguha ubumenyingiro mu myuga inyuranye, ugasohoka uri intyoza ku isoko ry'umurimo kandi mu gihe gito. Kwiyandikisha birakomeje ku mashami yacu Kicukiro ndetse na Rwamagana. Ku bindi bisobanuro waduhamagara kuri nimero zacu zikurikira: 0784454551 na 0785036505. Hari kandi na 0795987714. Hamwe na RWD TVET Center, umwuga wawe, ejo hazaza hawe. RWD TVET Center, iga, ukore, utere imbere. Wa kuishi na yeye.